kubasoza rero wowe ukurikiranye video uyu munsi rero nkuko ubibonye tugiye kurebera hamwe ese ni gute wakiyetinga Google account yawe cyangwa se ibyo bakunze kwita email ese ni gute wakiyetinga email yawe ku buryo bworoshye nibyo tugiye kurebera hamwe ni video tugiye kureba sinamushishikariza kuza kwireba ukayirangiza kugira ngo utaza gucikanwa twihuse cyane rero step ya mbere uzafungura internet browser ni software yo mu mashini ya yose yagufasha kwa accessinga kuri internet nyine ishobora kuba Google Chrome cyangwa se Mozilla cyangwa n'izindi wowe ujye ahasanzwe nyine hajyame email kugira ngo winjire then numara gufungura uzahita umanuka ujye hari hasi kuri create account abariho ukirika ndakeka uri kuhabona ukimara gukanda create rero azahita hafunguka akandi kadero ka create Google account noneho urabona ari udufomire uzajya agenda wuzuza akambere uzuzuza amazina yawe yombi noneho ako kandi ka kabiri uzashyiramo username ushaka gukoresha hari igihe uzashyiramo username bakayanga icyo gihe uzashaka username cyangwa izina nyine ritarakoreshwa byaba byiza ukoresheje amazina yawe ukongeraho umubare runaka noneho aka ka gatatu uzashyiramo password wifuza kuzakoresha password ibigizwe na letters number na symbol nuko ibigizwe n'inyuguti imibare n'utumenyetso nyine uzakora strong password ku buryo umuntu atapfa kuyimenya noneho hariya uyikonfirime nyine urebe ko ariyo none ubona byose bikoze neza ukanda next ukimara gukanda next rero azahita haza akandi kantu nyine ko guhitamo igihugu uzahitamo country nyine wifuza ko imeri yawe ifungukiramo hano ariko urabona uzahitamo Rwanda kuko then numara guhitamo igihugu bazahita bakubaza nyine nimero ya telefone izajya ikorana na email yawe ari nayo bari guhereza sms mu kanya uzahita ushyiramo nimero ya telefone yawe ibyo birangiye rero urabona ko turi hasi uragenda uhitamo itariki y'amavuko uzahitamo ukwezi umunsi ndetse n'umwaka nabyo ubishyiremo nano uzahita ujya hasi nanone uhitemo gender igitsina nyine uzahitamo nimba ari gabo cyangwa gore na cyangwa female nabyo ubishyiremo no ibyo nibirangira uzakanda next numara gukanda next bazahita bakubaza nyine verification number nyine izaza kuri ya telefone washyizemo no uzahita ukanda send uhite ubona aka sms kuri telefone yawe iyo code uzabona niyo uzaza ugashyiramo hano muri verification number no nubirangiza uzahita ukanda verify numara gukanda verify azahita bafunguka akandi ka inform kavuga ngo get more from your phone wowe uzahita umanuka wemeze ari hasi kuri yes I am in warangiza uzajya handana bakubaza ngo privacy and term uzahitamo ari hasi nanone ibyo byose nubirangiza step zose
yose urabona ko account ya zaba yafungutse none ko account ya yafungutse nazibaze ndagushimiye rero wowe wakurikiranye iyi video ngo ushishikariza nimba wayikunze kora subscribe araswa ngo ujye ubona n'izindi zutazagucika kandi ubone yagushimishije wabyandika muri comment ubona ari kitagenda neza nubwo wabyandika muri comment sawa turabakunda cyane ngiro Oh, you're